Umuntu uri gushaka kunyica. दिन में अपने सारे दुश्मनों को Umugabo abanzi चाहता हूँ। ahita amwica. Uwo azi bagiranye ikibazo imyaka 2 ishize, bose ari kubica. Yazengurutse abantu bose bagiranye ikibazo nawe imyaka 2 ishize, bose arabica. Ntiyari buze kubura kugenderamo byibura umwe muri bo. Abo bacuruzanye urumogi bakamwambura, uyu ni njye wamushyize muri koma. Buriya wabona ari bene wabo ari gutuma ahita amurasa. Ayiwana, ndabamaze, ndabamaze. Buriya uwa nyawe yagendeye moto. Uyu mugabo arategura, ni nka polisi. Buriya na polisi, iyo umuntu yapfuye bahera ku bantu basaga nk'aho bafitanye ikibazo muri iyo minsi, bose babakoraho iperereza, yaba ari uwo batukanye ejo baserereye bapfa ubusa, nawe atanga ku makuru. ये लोग तो मेरे नाम से कांप रहे थे। Katorori. लेकिन Sir, मैं Umukobwa yahise aza kumusura. Muraho nyakubahwa. अच्छा। अपने प्रोजेक्ट के लिए umukobwa- अपने आप को मार डालने का प्लान बनाया है। Ati hari umugabo nabonye ushaka kukwica. वो मार चुका है। मैंने उन डेड बॉडीज की फोटोज उसके घर में देखी। Uwo mugabo namusanganye n'ifoto yawe mu nzu ye. सामने एक पुलिस ऑफिसर को मारने भागा। Uwo mugabo ndetse yatumye n'umupolisi w'umwofisi yapfa. Ndagira ngo mve amagambo. वो मुझे मारने के लिए मेरे Uwo mugabo ari kuguhiga, mu nzu ye wuzuye amazina yawe ngo agomba kukwica. Uzi ko nagiye mu rugo iwe? Do, reba. नीचे डेट भी लिखी। Iyo ni ifoto yawe yari yafotoye ko yagombaga kukwica kuri uwo munsi. अगर कॉलेज में पता चल गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी मुझे। चुप भी नहीं रह सकती, इसलिए आपके पास आई हूँ आपको सावधान करने। ये है। Uwo musore yifitiye ikibazo cyo kuba arwaye mu mutwe, yibagirwa buri nyuma y'iminota 15. Uwo musore murebe, dore nguyu ushaka kukwica. Baramwereka ifoto ye, abapampe bavayo. Dore ifoto ye, bano barayibona. Sanjay Singaniya bose uyu nguyu. Ceceka ariko wa kigoryi, utazanteza n'uyu mukobwa akamenya icyo mpfa n'uyu mugabo. Ese uyu muntu arashaka kunyicira iki ko namuzi? Urakoze muko, urakoze kunjya kara, murakoze mujya mutera inkunga ikigo cyacu. Imana igisubizo mukuye. Uri n'umugabo mwiza. Ikigabo kiramubonye, uyu muginga niwe ushaka kunyica. Short term memory loss. Short term memory loss. Muginga ni ba bantu bibagirwa nyuma y'igihe gito. Minute में सब कुछ भूल जाने वाला आदमी मेरी मौत का प्लान बना रहा है। Uyu muginga wibagirwa ni gute apanga kwica icyamamare nkanjye cyibuka neza? Katururi. मैं इसकी मौत का Mumushake tumwice tumurangize. Ni Sanjay Singani, yaramwibuka. Yes. Icyo bapfuye twe nicyo tutaribuka neza, nako nta n'icyo tuzi. Hey! Ikigabo kiramumenya. Sasa umuntu kukumenya wewe usanzwe wibagirwa ufomboza, we ari muzima, urumva uwo muntu aba agufite. Uyu mugabo ibyo akora byose ni kuri tombora, ni ugupfa gufotora, kwandika. Muri iryo joro baje kumugogerera aho atuye. Muri iryo joro dore amamodoka amugoge agita twica imbeba, agita twica imbeba. Bamutegerereje hanze y'urugo rwe. Hey!